reka ngusuhuze kandi nkwifurize kugubwa neza. Ngende Emmanuel nk'ibisanzwe, iyi ni Newsline Rwanda. Nk'ibisanzwe murabizi ko mba nabateguriye ibintu by'ubwenge cyane. Ubu ngubu tugiye kurebera hamwe abaperezida bayoboye igihugu cy'u Rwanda kuva repubulika yatangira. Ese wabo bazi cyangwa se wigeze ubimenya? Reka dutangirire ku muyobozi wa mbere. Uyu ni perezida wafashe ubutegetsi nyuma ya cyami, bakamwita Dominique Mbonyumutwa. Uyu yayoboye mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na rimwe. Nanone muri uwo mwaka ni naho yavuyeho. Uyu yabaye perezida w'agateganyo. Reka turebere hamwe amateka yihariye y'uyu mugabo. Uyu yabaye perezida nyuma yo gukuraho ubwami mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na rimwe mu cyiswe coup d'etat institutionnel. Uyu kandi yari umunyapolitiki wo mu ishyaka rya MDR Parmehutu, kandi uyu yabaye umuyobozi w'inzibacyuho kugeza habayeho amatora ya perezida. Uyu kandi icyo gihe u Rwanda rwari mu gihe cy'impinduramatwara ya politiki ikomeye cyane. Ku mwanya wa kabiri turahasanga wise Gregoire Kayibanda. Uyu muri uwo mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na rimwe niwe wahise ufata ubutegetsi bwemewe bwa repubulika. Yayoboye mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na rimwe ageza mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi na gatatu. Amateka yihariye y'uyu mugabo, uyu niwe washinze repubulika ya mbere. Uyu kandi yari umuyobozi w'ishyaka MDR Parmehutu ryarwanishije ubwami. Uyu kandi yashyizeho gahunda yo guha abaturage uburenganzira ndetse no gusanganya cyangwa se gusaranganya ubutaka. Uyu kandi ubutegetsi bwe bwaranze no kudaha abatutsi imyanya ikomeye. Ibi byaganishaga ku ivangura ryari riri hagati y'abahutu n'abatutsi. Uyu kandi yahiritswe n'uwitwa Habyarimana mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi na gatatu. Ku mwanya wa gatatu turahasanga uwo bise Juvenal Habyarimana. Uyu yayoboye mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi na gatatu ageza mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane. Amateka yihariye y'uyu muperezida wabaye icyamamare muri uyu myaka yayoboye. Uyu yafashe ubutegetsi abinyujije muri coup d'etat yakozwe tariki 5 Nyakanga mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi na gatatu. Uyu kandi yashinze ishyaka rimwe rukumbi ryitwaga MRND. Uyu kandi yashyizeho politike y'amajyambere ndetse ashyiraho imbere iterambere ry'ibikorwa remezo, ariko ubutegetsi bwe bwari bushingiye ku bwoko ndetse no kwikubira ubutegetsi ndetse n'ubukungu. Uyu kandi mu myaka ya nyuma y'ubutegetsi bwe bwashinjijwe ihohoterwa ry'amoko. Ibi kandi bikarangira jenoside ibaye yakorewe abatutsi itangira nyuma y'urupfu rwe kuri tariki 6 Mata igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane. Umuyobozi wamusimbuye, perezida wamusimbuye wa kane yitwaga Theodore Sindikubwabo. Uyu yayoboye mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane gusa. Uyu yabaye perezida w'inzibacyuho perezida Habyarimana Juvenal amaze gupfa kuri iyo tariki ya 6 Mata. Uyu mugabo Theodore Sindikubwabo, uyu yabaye perezida mu gihe gitoya cyane nyuma y'ihanurwa ry'indege ya Habyarimana. Uyu kandi yashyizweho n'abari bayoboye ingabo za leta zitwaga FARC. Ababa izi ngabo izavugaga rumwe n'inkotanyi. Uyu kandi ubutegetsi bwe bwabayemo uruhare rukomeye cyane muri jenoside yakorewe abatutsi.
uyu kandi yahunze igihugu nyuma y'uko FPR ibohoye igihugu cy'u Rwanda. Ku mwanya wa gatanu, Pasiteri Bizimungu ayobora muri iyo ntambara cyangwa se muri ubwo bwicanyi bwari buri gukorerwa abatutsi mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kane ageza mu mwaka w'ibihumbi bibiri. Uyu mugabo yabaye perezida nyuma ya jenoside, ayobora mu gihe cy'inzibacyuho. Uyu kandi yari umuhutu wakoranye na FPR Inkotanyi. Uyu kandi ubutegetsi bwe bwari bushingiye ku bumwe ndetse n'ubwiyunge. Uyu kandi yaje kugira ibibazo abigirana n'abari abayobozi bakomeye ba FPR, aza kwegura mu mwaka w'ibihumbi bibiri. Uyu kandi nyuma yeguye yaje gufungwa imyaka igera muri 15 azira ibikorwa by'ubushake cyangwa bwo guhungabanya umutekano w'igihugu cy'u Rwanda, ariko yaje gufungurwa na Perezida Kagame amuhaye imbabazi. Ku mwanya wa gatandatu ari nawo wa nyuma araza nyakubahwa Excellence Paul Kagame. Uyu yayoboye mu mwaka w'ibihumbi bibiri kugeza n'ubu ngubu niwe ukiyoboye. Uyu kandi yatangiye ari visi perezida na minisitiri w'ingabo mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kane ageza mu mwaka w'ibihumbi bibiri. Uyu kandi yabaye perezida mu mwaka w'ibihumbi bibiri nyuma yo kwegura kwa Bizimungu. Uyu kandi yatorewe manda ya mbere mu mwaka w'ibihumbi bibiri na gatatu, yongera gutorerwa mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi ndetse n'ibihumbi bibiri na cumi na karindwi. Uyu kandi Perezida Paul Kagame yashinze imbere politike y'ubumwe ndetse n'ubwiyunge, iterambere ry'ubukungu, ikoranabuhanga ndetse n'umutekano usesuye mu gihugu cy'u Rwanda. Ubutegetsi bwe kandi bwaranzwe n'imiyoborere ifite icyerekezo, harimo viziyo 2020 ndetse na viziyo 2050, isuku, iterambere ry'umuturage muri rusange. Uyu kandi yakorewe impinduka mu itegeko nshinga zatumye ashobora kwiyamamaza kugeza mu mwaka w'ibihumbi 2034. Ngedi Emmanuel nk'ibisanzwe, iyi ni Newsline Rwanda. Niba utarakoze subscribe, gikore kugira ngo ujye ubonera ibintu by'ubwenge ku gihe. Ngedi Emmanuel, iyi ni Newsline Rwanda. Komeza uryoherwe n'ibiganiro byacu. Ciao ciao, ugira umunsi mwiza.